Masureni mbuye, kuyengo saka. Masureni mbuye, kuyengo saka. Masureni mbuye, masureni mbuye, masureni mbuye, kuyengo saka. Masureni mbuye, kuyengo saka. Masureni mbuye, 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 kuyengo saka. Turirimbe: masureni mbuye, masureni mbuye, masureni mbuye, kuyengo saka. Ibyo nanyuzemo byose nabiretse byose, nemeye gukurikira uwabambiwe. Ibyo nanyuzemo byose ndabiretse byose, nemeye gukurikira uwabambiwe, nemeye gukurikira uwabambiwe, nemeye gukurikira uwabambiwe, nemeye gukurikira uwabambiwe. Ibyo nanyuzemo byose ndabiretse byose, nemeye gukurikira uwabambiwe, nemeye gukurikira uwo mukiza. Ibyo nanyuzemo byose ndabiretse byose, nemeye gukurikira uwabambiwe. Ibyajyaga binyobya byose ndabiretse byose, nemeye gukurikira uwabambiwe, nemeye gukurikira uwabambiwe, nemeye gukurikira uwabambiwe, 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 nemeye gukurikira uwampfiriye ku musaraba, nemeye gukurikira uwampfiriye ku musaraba, ku musaraba, uwitanze ubuzima bwe ampfire, nemeye gukurikira uwabambiwe, uwabambiwe, uwabambiwe. Masureni mbuye, masureni mbuye, masureni mbuye, masureni mbuye, masureni mbuye, kunyengo zanga, kunyengo zanga. Masureni mbuye, masureni mbuye, masureni mbuye, kunyengo zanga. Masureni mbuye, masureni mbuye, masureni mbuye, masureni mbuye, kunyengo zanga, kunyengo zanga. Ndabasuhuje cyane bakunzi ba Karibu Izaduhana. Uyu ni umwanya twongeye kugeramo kuramya no guhimbaza, by'umwihariko nkaba nkabazaniye agashow keza k'indirimbo nshyashya. Aka karirimbo Masureni Mbuye niko mbazaniye, karavuga ati ibyo nakoraga mu mwaka wa 2022 ndabiretse, mu mwaka wa 2023 nkurikiye umwami Yesu, ndabiretse byose nkurikiye umwami Yesu. Indirimbo aka gashow rero niko mbazaniye, kabanezeze aho muri hose. Nawe rero umwaka wa 2023 waba wo guhindura amateka kuri wowe, waba wo kureka ibyaha kuri wowe ugakurikira umwami Yesu nk'umukiza, kuko ibyaha nta mumaro bigira. Kuba mu Mana nibyo byiza cyane, niko guhitamo neza, ahandi hose ni mu mibabaro gusa. Niko gashow mbazaniye, akaririmbo yongeye kugira kugasubiramo mwongere mwumve. Ahangaha Masureni Mbuye haravuga ati ibyo nakoraga ndabiretse nkurikira umwami Yesu. Masureni mbuye, masureni mbuye, masureni mbuye, masureni mbuye, masureni mbuye, kunyengo zanga. Kunyengo zanga, kunyengo zanga, kunyengo zanga. Ibyo wakoraga mu mwaka wa 2022 bidahesha Imana icyubahiro, ubireke byose. Mu mwaka wa 2023, uwo mwaka wo kureka ibyaha, ukurikira Umwami Yesu nk'Umukiza. Niba waragenderaga mu nzira zitaboneye, uzihindure, ukurikire Umwami Yesu. Ntihazagushima, oh, ntihazagushima, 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 ntihazagushima. Masure nibuye, masure nibuye, kunyengo zanga, kunyengo zanga, kunyengo zanga. Iyo waranywaga itabi, iyo waranywaga itabi mu mwaka wa 2022, mu mwaka wa 2023, igihe cyo kubireka rero ukabyihorera, ugakurikira Umwami Yesu Kirisito nk'Umukiza, akakukiza ibyaha byawe. Nko kunywa itabi ntabwo bihesha Imana icyubahiro, ntabwo bihesha Imana icyubahiro. Masure nibuye, masure nibuye, kunyengo zanga, kunyengo zanga. Niba waranywaga itabi 2022, urireke. 2023 ureke, urahire uvuge ko utazongera kunywa itabi, kuko ibiyobyabwenge nta keza karimo. Masure nibuye, masure nibuye, kunyengo zanga, kunyengo zanga, kunyengo zanga.